Mbakomeje mu rukundo rwanjye, ntore ibiremwa mwese mutuye isi, kandi murikiye intambwe za buri wese kugira ngo mukomere kandi mukataze mu nzira yanjye n'iya data, mwebwe abemera kwirekurira mu rukundo rwanjye kandi abamenyeshejwe amatangazo y'ibyiza by'ingoma y'ijuru, mukanyurwa kandi mukemera kuva mu cyaha kugira ngo mugane inzira yo guhinduka kandi kungarukira no kugarukira data. Ndabakomeje kandi bugufi yanyu ko nkomeje kububakamo imbaraga kandi kububakira amateka mashya kugira ngo muhinduke kandi mube intore zinyuze umutima wanjye kandi zinejereje data iminsi yose y'ubuzima bwanyu. Muhore mushikamye ku ijambo ryanjye kandi mukomeye mu rugamba, mwiteguye kandi mushishikaye mu murimo nabatoreye kandi nabahamagariye. Turi kumwe rero, ndabashyigikiye, mbakomereje intambwe uko bwije n'uko bukeye, ko mbateye ibyishimo bibaha gukomera kandi bibaha gukomeza gukotana mu nzira y'ukwemera, kuko nyine ab'ibyihara aribo bazakukana ibyiza byanjye na data. Akaba rero ari igihe cyo kubamurikira kandi kubaha bugufi kugira ngo icyo nifuza kandi nshaka mu buzima bwanyu cyigaragaze. Mbakungahaje imbaraga n'urukundo kandi mbasendereje ububasha bwanjye bukomeye kugira ngo mukomere kandi mukomeze intego y'icyiza, mujye mu mugambi wanjye uko nabigennye kandi nabiteguye, ko nkomeje imirimo yanjye kandi ibikorwa byanjye muri mwebwe kugira ngo mbakungahaze imbaraga n'ububasha bukomeye, ko nkomeje kugorora umutima wanjye kandi kubafungurira umutima wanjye mutagatifu kugira ngo mbahaze ibyiza byawo, kuko nkenutse kuri byinshi kandi nuzuye impuhwe n'urukundo kugira ngo nkomeze kubagwiriza ineza n'amahoro kandi kubasakazamo imbaraga n'ubutwari bibafasha gutsinda no kurwana urugamba ubudahuga kandi ubudahagarara. Harahirwa rero abiteguye kandi abari maso bakomeje kugendana nanjye, bafite inyota y'ibyiza by'ingoma y'ijuru, batambangikanya kandi bankorera bagakorera data mu rukundo, bakaba bakomeje injyana y'ibikorwa bidasanzwe kugira ngo ibyiza mbifuzaho kandi mbashakaho bisendere kandi bisakare. Nimukomere mu rukundo rwanjye n'urwa data, ko ndi bugufi yanyu kandi mbasesekajeho amahoro n'urukundo, nkomeje kubagwiriza ibyiza kandi kubaha imbaraga n'ubutwari kugira ngo mwishimire mu rukundo rwanjye, amahoro yanjye yigaragaze mu buzima bwanyu, ko nabageneye integuro y'ibyiza kandi data yabateguriye kubaho mu mahoro n'ibyishimo, umwanzi akabibanyaga kandi agahora iteka abacundagura bakoza hepfo no haruguru. Uburemere rero bw'ikibi bukagenda bwiyongera mu batuye isi, kandi ikibi kigakomeza gufata intera mu buzima bwa kiremwamuntu, kuko umwanzi icyo yifuza kandi ashaka ari ukugota ubuzima bw'ibiremwa kandi kubwigarurira mu buryo bukomeye. Nanjye na data rero tukaba tuje gutabara iki gihe, rero tukaba dukomeje kubiba imbuto mu bacu kugira ngo tubafashe kwitegura kandi guhagarara neza, ko tuje gukubita icyaha na nyiracyo kandi gukubita umwanzi tumwihanikiriye kugira ngo imigambi ye afite mu biremwa byacu tumwereke ko nta jambo afite ku buzima bwa kiremwamuntu. Niyo mpamvu rero dukomeje gukwirakwiza urumuri mu isi yose kandi imbaraga n'ububasha bwacu ku biremwa byose kugira ngo dutamurure icuraburindi ritwikiriye abantu mu kubasakazaho imbaraga zibafasha guhinduka, ari nako dutangaza ijambo ryacu hirya no hino kugera ku mpera z'isi kugira ngo abatatuzi batumenye kandi abatatuzi badusobanukirwe, kuko dukomeje gutora intumwa hirya no hino kugira ngo zamamaze ibyiza byacu, kugira ngo zifashe benshi guhinduka kandi kwihana no kutugarukira, kugira ngo ejo hatazagira uwitwaza ko atumvise kandi atamenye. Niyo mpamvu rero dukomeje gukangurira abatuye isi guhinduka no kugaruka mu murongo w'aho tubifuza, ko igihe cya data kiri bugufi kandi cyegereje, kugira ngo Abashaye mu bibi kandi babaye imbata za Sekibi bahabwa ibihano bikomeye, bityo abari ku rugamba bahetse imisaraba yabo bemera kubabazwa kandi bemera guca mu bikomeye, bahamya ibyiza byanjye na Data kugira ngo tubaramire kandi tubaruhure, kuko amaganya n'agahinda, amarira yabo tuyabona, imibabaro yabo itugeraho n'imiborogo, tukaba rero tuje gutabara abo bose bababaye kandi abo bose bafite intimba n'agahinda, kugira ngo tubagaragarize urukundo n'impuhwe. Turi kumwe rero, ndabarinze kandi ndabashyigikiye, biremwa byanjye na Data, mu kubabungabungira umutekano kugira ngo tubatandukanye n'ikibi n'igisa nacyo, maze dusukure kandi tuyungure ubuzima bwa kiremwamuntu, kuko ari abaryohewe n'icyaha kandi bakorera shitani ku mugaragaro. Ibihe byabo rero bikaba biri kugenda bishira kandi bibarangirana, kuko agasuzuguro kamaze kuba kenshi kandi ibikorwa by'umwijima babikora nkana, barenga ku mabwiriza n'amategeko ya Data. Igihe rero kikaba kije kugira ngo ibihembo byabo babibone kandi babone kuko ingaruka z'ikibi bakoze, kuko ibihe muri kugenda muganamo abatuye isi nibyo kururutsa ibihano ko bakomeje kwitambika no kugomera Data. Nanjye rero mbari bugufi nk'uwabitangiye kandi nk'uwababariye kubera urukundo mbakunda, mbarembuza ngira nti ntimugaruke mu murongo kandi nyuzwe mu nyanja ngari y'impuhwe zanjye, kugira ngo mwisukure kandi mwange icyaha n'igisa nacyo, abacumuye mwihane, ababaye ibigwari ku rugamba mwihane, mungarukire ko njyewe na Data duteze ibiganza turi abanyampuhwe n'abanyembabazi, kugira ngo tuzihundagaze kubivurunze mu cyaha kandi kubivuruguse mu ngeso mbi, kugira ngo babashe guhanagurwaho ubwandu ubwo ari bwo bwose, maze kiremwamuntu wese abashe guha agaciro izina ryanjye n'irya Data. Ndabakomeje rero kandi ndabashyigikiye mu njyana y'uru rugendo kandi y'uru rugamba, mbakomeje mu rukundo, kuko abanjye na Data bagomba kurangwa n'amahoro n'urukundo, hakaba aricyo mbifuriza kandi mbashaka, ariyo mpamvu nkomeje kubatera imbaraga kugira ngo iby'umwanzi yabibye muri buri kiremwamuntu bibi bikurweho, maze hasigare igikorwa cyanjye na Data. Harahirwa rero abagiramo uruhare bakabona icyo bagumye cyangwa se icyo bihambiriyeho kitari cyo, bakakiyambura kandi bagaharanira kugendera mu murongo w'aho tubifuza kandi tubashaka, ko nkomeje intambwe zanyu kandi mu ruhande rwanyu nkomeje kubarinda no kubasigasira. Mukanguke rero musenge kandi mwihane muhindukire, uko tubategeye ibiganza kandi dukomeje kubavomerera ibyiza by'impuhwe zacu kugira ngo mubashe guhinduka kandi kutugarukira, kuko umugambi wacu ari uko buri wese agomba guhindukizwa agashyirwa mu murongo wo kubaha no kugendera ku itegeko ryanjye na Data. Abatabyikoza kandi abatabitekereza bamaze kuba imbata za Sekibi, humva ko baryohewe n'ibibi by'umwanzi, abo bagomba kuva mu mayira, kuko ibyitambitse umugambi wanjye na Data nta na kimwe kigomba gusigara mu isi, byose bigomba gukuburwa mu myanda, hagasigara abakeye kandi abatunganye bashaka kugendana nanjye kandi kuyoborwa n'ijambo rivuye mu ijuru. Muraba intwari rero ku rugamba, kandi buri wese yitegura aho yabaye ikigwari kandi aho yagoramiye, ko tuje kugorora abo bose bagoramiye mu kibi kandi babaye intambamyi n'imbogamizi mu mugambi wanjye na Data, ko nkomeje intambwe ya buri wese kandi kuba bugufi kugira mbasigasire mbacungire umutekano, mbereke inzira ya nyayo kandi mbayobore mu kuri kuzima kwanjye na Data. Ndabakomeje ntore ntumwa z'ijuru turi kumwe kandi nkomeje kugendana namwe, kuko muntega amatwi kandi mukamenya icyo nifuza nshaka. Murahirwa ariko kandi murye muri menge ko muri ku rugamba rukomeye gusumbya ba bandi umwanzi yamaze kugira imbata n'ibikoresho bye, abo bakaba bakeneye kubohorwa, ariko umwanzi akaba atabahiga kuko abafite, mwebwe adafite rero akaba ari mwebwe afite ho imigambi ikomeye n'imitego myinshi yo kubagusha. Ntabwo ari igihe cyo kwirara cyangwa kudamarara, ahubwo ni igihe cyo guhagarara neza mu rugamba kugira ngo murwanye umwanzi ku kanini na gatoya, amayeri yose muyatahure hakiri kare, ko naje kubabera imboni ibasobanurira ibiri imbere n'ibiri inyuma, kugira ngo aho mushobora kugwa n'aho mushobora Guhura n'imitego y'umwanzi mbahishuriye kandi ntamurure hakiri kare abantega amatwi kandi abemera kugendana nanjye nta kizabananira. Urugamba mugomba kururwana mukarutsinda kuko ndi mu ruhande rwanyu, uko natsinze icyaha n'urupfu ngatsindira abemera, abanyizera kandi bankomeyeho, abanyiringira kandi abanyemera. Rero nkaba ndi bugufi yanyu, niteguye kubagororera kandi kubagirira ibyiza by'agatangaza kugira ngo mwishimire mu rukundo rwanjye. Ndabakunda ntore intumwa z'ijuru, ntimukomere kandi mwishime munezerwe ko ndi mu ruhande rwanyu kandi nkomeje kumurikira intambwe zanyu kugira ngo mukomere kandi mukatarize mu nzira y'ukuri n'ubutungane. Mwatuburanye iki kandi mwatunganye iki? Mwebwe nahumuye amaso kandi mwamaze kureba iby'ingenzi kandi by'agaciro byo mu ijuru, ko byisumbuye kure ibyabashimisha by'akanya gato byo mu isi, ko byose ari twe tubigaba kandi tubitanga, ariko umwanzi akaba yarafashe benshi akabigabiza, abereka ibishashagira nka zahabu mu kanya gatoya, ariko akabanyaga ubugingo. Ni igihe rero cyo kuba maso, guhitamo icy'ingenzi, kuko kabone n'ubwo watunga ibya mirenge byo mu isi, ariko roho yawe ikagusariye ikicwa n'inzara n'inyota, ntacyo uba ufite kuba wambaye ubusa buri buri. Ariyo mpamvu nshaka ko buri wese amenya icy'agaciro, kumenya gufungura roho n'umubiri, mutitaye ku mibiri yonyine, ahubwo roho zanyu nazo mukazizirikana. Hari abo rero umwanzi yibetanye kandi yigaruriye, roho zabo arazihindanya kandi azihindura umwanda, muri kwa kubakoresha ibidakorwa kandi muri kwa kubajyana mu ngeso mbi zigiye zitandukanye, bakaba baramaze kunagwa n'umwanzi kandi gutwarwa nawe burundu, ariko igihe kikaba kiri bugufi kugira ngo buhagirwe kandi bakarabywe banyuzwe mu ruganda rukomeye, uko wanga kwakira ibyiza by'Imana kandi ibyiza by'Uhoraho hakiri kare, igihe kirahari kugira ngo yamburwe ijambo bubi na bwiza. Umunsi mwiza, ndabakunda, ndabakomeje, ndabashyigikiye, mbifurije gukomera no gukataza, kuba intwari ku rugamba muri uru rugendo kandi mu bikorwa byanyu bya buri munsi, kuko nyine muri ku rugamba kandi urugamba rukaba turwibereyemo njyewe na data, mu kumurikira intambwe y'abemera kandi mu kuba bugufi yanyu kugira ngo dukomeze dusigasire ibikorwa byanyu kandi dukomeze gutagatifuza no guhindura amateka ya kiremwamuntu binyujijwe mu bwitange n'ishyaka ry'abemera. Mutera inkunga benshi igihe muri mu isi, mwakira imbaraga n'ububasha, mutega amatwi ijwi ryanjye na data. Hari byinshi bihinduka kandi bigerwaho, kandi hari ibikorwa by'ububasha n'imbaraga zikomeye bikomeza kwigaragaza mu buzima bwanyu. Niyo mpamvu rero nterwa ishema n'abantega amatwi kandi abumva bakumvira ijambo ryanjye n'irya data, ko tutazabura abo dutuma kandi dukoresha mu bikorwa byacu, kuko abo twambitse kandi twatoye dukomeje kubasigasira, kubarinda no kubacungira umutekano, kugira ngo imirimo yanjye kandi ibikorwa byanjye na data bikomeze kwisesura kandi kwigaragaza mu isi yose, bamenyereho ubuntu n'impuhwe zanjye. Ndabakunda ntore intumwa z'ijuru, ntimukomere kandi mukomeze mube intwari ku rugamba, ko ndi kumwe namwe kandi mu ruhande rwanyu, kugira ngo mbahe ibyishimo byanjye babemo kandi bisenderere, ko twifuza guhindura amateka y'abatuye isi bakabaho mu rukundo rwanjye na data, mu mitima myiza izira ikizinga kandi izira umwanda, bakabaho mu bwisanzure, nta kibatera intugunda, nta kibabuza amahoro n'amahwemo. Ndabakunda kandi ndabazirikana ntore intumwa z'ijuru, nimukomere, ndabashyigikiye kandi nkomeje intambwe zanyu uko bwije n'uko bukeye, ko mbabumbatiye kandi nkomereje intambwe buri wese mu rugamba kandi mu rugendo, ngira nti amahoro yanjye n'aya data nabasage kandi abasenderere, kuko mbakomeje mu rugamba kandi nkomeje gushyigikira intambwe zanyu zibafasha gukomera no gukataza mu nteguro y'ibikorwa bidasanzwe. Data yagennye kandi yateguye ko dukomeje kubazamura mu ntera. Abacu turi kugenda tubakusanyiriza hamwe, kandi uko twatoye twatoranyije benshi mu isi bagomba guhagararira ibikorwa byacu, imirimo yacu, bamamaza inkuru nziza y'ijambo ryanjye. Dukomeje kubambika imbaraga kandi kubasigasira kugira ngo ibyo twifuje kandi dushaka bigerweho mu buryo bwa nyabwo kandi mu buryo bukwiye. Ndabakunda, ntore intumwa zanjye na Data, nimukomere kandi mukomeze kwakira imbaraga n'ubutwari bufasha gukomera mu njyana y'ibikorwa bidasanzwe Data yabazigamiye kandi yabateguriye. Nanjye mbahaye umugisha kuri uyu munsi ubakomeza kugira ngo mukomeze muhamye kwemera kwanyu, mwirinde ibibatsigiza n'ibitsitaza, ko niyemeje gutamurura imitego yose y'umwanzi kugira ngo untege amatwi abashe kugera ku mutsindo wanjye. Amahoro, amahoro, ndabakunda ntore intumwa zanjye, nimukomere kandi mugubwe neza, mwishime munezerwe kandi mwakire imbaraga n'ubutwari ko nkomeje kuba bugufi yanyu, kubasigasira no kubacungira umutekano kugira ngo ibyishimo byanjye bikomeye biture muri mwe kandi amahoro yanjye asakare muri mwebwe, kuko ndi byose muri mwe kandi nkomeje kubasendereza imbaraga n'urukundo kugira ngo icyo nifuza kandi Data yifuza kibe muri mwe, ko twabatoye kandi twabateguriye integuro y'ibikorwa bidasanzwe mu kubambika imbaraga, mu kubashyigikira no kubakomeza kugira ngo dukomeze intambwe zanyu kandi dukomeze kubaba bugufi kugeza tugaragaje ibikorwa byacu mu buryo bweruye kandi bufatika, bityo buri wese uri mu isi akabona ibyiza twateguriye abemera n'abizera, kandi n'abatumva n'abatarumviye nabo bakabona ingaruka z'ibibi babayemo. Umunsi mwiza, mbifurije kuba intwari ku rugamba. Ndabakunda cyane, ndi Yezu Kristu w'i Nazareti. Amahoro, amahoro.